Johnny! Johnny! Mwana wigira ikibazo biri kumwe na Yesu nta kibazo ugira niyo yazaye gucaye kigendera ntago yakurya rwose kandi wagiye gusenga none se mama ko turi twaye nyine kandi hano warambwiye ko haza abantu benshi umure baraza kimwe nkuko bari buze tugiye gutaha ariko baraza gusenga kandi iyo usenga utarindiriye ngo ugiye gusengana n'abandi usenge no kugita cyane kandi usengere n'abandi sibyo turagusingiza mwami Yesu turagusingiza aka kanya tuje guteranira ku misozi ya mutagatifu amen nongiye kugushimira aka kanya ntangiye nshima gutura umwana wanjye gutura imiryango yose ibabaye mwami Yesu ndagira ngo tugendere aho turi hano mu butayu ni wowe tushyize imbere yacu kandi nshimiye ko hari n'abandi babashije kuza tukaba tugiye gufatanya haleluya amen murakoze cyane turabakiriye mu izina rya Yesu nitwa Sonia abatwe twaje gusenyera ariko ndi kimwe n'umwana wanjye nawe yahaguruka akaza akabibwira Aleluya. Amen. Nange mitatine murakoze cyane natwe katubibwiye ni byiza cyane kuba mutwibwiye nibyo kuba twana babonye tugafatanya ni byiza cyane turishimye muri kano kanya reka dutangiye twivuga rero reka nihereho murakoze cyane nanjye amazina yanjye nitwa Manzi ni umuvugabutumwa mwiza nifuza kuzagera kure nanjye Yesu ashoboje niko nanjye mbyifuza Imana ibahe umugisha turakomeza Haleluya Amen nanjye banyita Musafiri bisobanura mugenzi nanjye tuzakomezanya murakoze Haleluya Haleluya Amen Haleluya Amen nanjye nitwa Mbuye kure Eric kama nishimiye gufatanya na mwe muri uyu murimo w'Imana murakoze Haleluya Amen Haleluya Amen Jewe nitwa ukunzwe na Seririane kabasengera mu itorero Angilikani Imana ikaba yashimye yuko nza kuri uyu musozi kwifatanya nawe Amen
Amen. Yeah. Murakoze cyane rero turibwiranye akumfite n'amazina meza pe. Murasa n'Imana murakeye. Kabeza Imana ati cyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hano wisanzura uko ushaka wabyina mukanya kuko byina nushaka kujya ame hasi wasenga uryamye na kibazo wahagarara na kibazo mu butaya twaje kwa papa. Hallelujah. Amen. Amen. Kuvoma rero muri kano kanya. Yes. Hallelujah. Amen. Gasabe mama wacu waduteka gakoras keza cyane yaduteguriye uno munsi twishobe kunezerwa muri aka kanya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Uyu munsi niwe waje ubashyiraza kuruhuka uhorwe. Hallelujah. Hallelujah. Ufite icyo kuvuga kivuge. Hano naho kuvugira icyo ushaka cyose. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Abari bashye Hallelujah. Hallelujah. Ngo turabohowe. Twakiriye umuyaga w'Imana. Hallelujah. Ndumva Imana iri ahantu. Tugiye gusenga Imana rero twese. Uyu muntu abwira Imana ikimugoye abwira Imana ikimuteye ubwoba. Amen. Kadutangire. Mana turagushimiye. Tugushimiye kugira neza kwawe. Tugushimiye kuri aha hantu. Haleluya, ushimwe uhimbazwe. Umunsi kuwundi uraturinda. Waduhaye byinshi byiza cyane, waduhaye inyoni mu ishyamba, uduha amazi meza. Uduha byinshi tunezerewe muri kano kanya. Kwishyamba ryarambwira ngo byose byaremwe nawe. Umunsi kuwundi uraduhembura tugahembuka. Umunsi kuwundi uratugaburira. Umunsi kuwundi uduha umugisha tukabibona. Twaje imbere yawe rero. Niyo mpamvu dushaka kutugirira neza muri kano kanya. Kubera yuko hari icyo tugushakaho. Reka tukugireho umugisha rero Mana. Muri kano kanya twicaye ahangaha. Tubona ineza yawe, tubona ubuntu bwawe, tubona urukundo rwawe. Mana gira neza buri muntu wese uri ahangaha. Reka umwana mutoya kugeza ku muntu mukuru. Turagushimiye rero, nushimwe. Icyo ni kikomeze guhabwa wowe iteka ryose Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Umuntu wese ufite ijambo hano turarimuhaye avuga icyo Imana yakoze
kuva yatangira gusenga yaramukore amen ugifite natubwire haleluya amen amen kanya ndanezere kuba ndi kumwe namwe kandi ni iby'agaciro kuba ndi kumwe namwe ndabasuje mu izina rya Yesu ndi umukobwa wari urushye nari indwaye amaguru Uwiteka Imana aramvura si uko ari ubuhanga bw'abaganga ahubwo ni kubw'imbaraga z'Imana nari umuntu urushye ntabona uko mbasobanurira ariko ubu ngubu murabona ko ndi umukobwa ushima Imana mumfashe tuyihe icyubahiro haleluya murakoze cyane amen narundi dukomeze amen narundi ngo dukomeze Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akuna mukara ko mutari kuzura we. Ndumva Imana ira hano. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nanye ndashima Imana ko yamaye umubyeyi mwiza kandi uzu gusenga Imana. Akaba nanjye nsengera ngatsinda mu ishuri murakoze. Hallelujah. Mukomeye Imana makimeje cyane. Amen rero. Amen. Hallelujah. Amen. Yekumva ijambo y'Imana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndabona Imana iri gukora ibintu n'ibitangaza. Ndumva Imana iri gukora ibintu bikomeye ahantu. Hallelujah. Amen. Ijambo y'Imana ravuga ngo basi Imana yabo bazakomera, ngo niba mara gukomera bazakora iki yewe iby'ubutwari. Hallelujah. Ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akamuri mwebwe, musaba icyo mushaka cyose muzagira gute, muzagihabwa. Iyo umuntu ateye intambwe akajya muri Yesu yakira umugisha. Hallelujah. Hallelujah. Akumwakuze mwafashijwe ko kuko Imana iri ahantu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Iyo umuntu aje imbere y'Imana agatera ikirenge kimwe gusa, Imana itera intambwe nyinshi ikamusanga. Hallelujah. Iyo umuntu aje gushaka Uwiteka, Hallelujah. Imana iramanuka ikaza ikamwigaragariza. Hallelujah. Iyo umuntu yaje gusenga Imana arwaye, Hallelujah. Ataha yakize. Amen. Iyo umuntu yaje gushaka Imana aremerewe, ataha imiborogo yayishize. Hallelujah. Amen. Imana mashi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yarahabayeho. Amen. Umuntu wakundaga gusenga Yesu nashimwe cyane. Yajya gusenga akabona umugisha. Igihe kimwe ajya guhiga agera cyane buri kintu yahiga. Amena. Nono ashize akanya gatoya haza akanyoni. Urumva? Karamubwira kate se wa mugabo wigiye wahigiye nta kintu wafashe twagufasha iki. Akanya aragenda agasingira gatuteka basi ngo banze ngufate. Haleluya. Aragafata gukira akagundira akafatatira kujyana. Akanya karamubwira ati wa mugabo nanjye kugufasha kuko nari ndabonaga nta kintu wabonye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amen. Amaze kukabona kakanyika arakarekura. Induru yanyu ni iyi muri gutabaza gusenga Imana angana ni mu rusengero se nabo babwire gushaka Imana yo kwizerwa uretse Imana yo kwizerwa uretse yego ari mu rusengero urusengero turarugendana mu mitima ruba mu mitima nawe hari hano ari mu rusengero nawe tukasha amagambo mashya umva urutazo metero metero hano metero ibyo turimo murabizi mu nzu y'Imana ngo bazana metero bana b'Imana bagomba kuzuje imitima ko mutumva nta mpamvu ijambo ry'Imana ravuga ngo oya banza wumve ushaka kuzenya uzaza Imana niyo kwizerwa ni umukozi w'umuhanga niki Imana ni umukozi w'umuhanga nawe yagutabara wowe Imana urayiza kwaje gushima Imana araturengeye kwati bibaza Imana iradutabara nawe yagutabara yagutabara yanabara gute yagutabara yakurengera yanabara gute nawe wahinduka gutumwa Imana irababarira cyane ntago ari ubizise hano hari imijambo rivuga ngo nimuguma muri njye w'amagambo yanjye aka muri mwembe musaba icyo mushaka cyose muzagira haleluya niki jambo y'Imana rivuga haleluya amen afande turabona nawe uru Imana urasa ni Imana ntago mbyemeye urasa ni Imana ntago mbyemeye murimo murasakuza cyane ntago mbyemeye umva nkubwire rero kugira ngo wemere neza Imana aravuze ngo nimuze imbere yanjye mukasi wa muzahabwa. Gira ikintu usaba Imana none ahita igikukorera. Kuki muza kwisabira mu bihoruse? Na Yesu yasengaga mu butayu akavuga ngo reka njye gusenga ari Yesu ubwe. Mujye musenya nako. Aravuga ngo nimunyizera muzabasha gukora cyane ibyo nakoraga. Cyangwa no kuvita amagambo menshi.
amagambo menshi n'Imana yamaye ugomba kuvuga mu gihe turi imbere y'Imana. Haleluya! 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 Ndumva umuntu w'Imana nawe ibwagira. Bana kose. Yesa. Abantu mubanzanije. Yesa. Mubanzanije. Ntabwo ariko bintu bari kunyigisha. Yesa, trust. Yesa. Afande. Oya. Abantu ni. Yanda ni uko muri gusenga. Ariko nuko ni urebe yaturimo tabyumva nyine ko twareze kumabwiriza none niba mwumva ko mwareze kumabwiriza ariko wemera kuri umwana w'Imana itonde wemera kuri umwana w'Imana ni Imana yemera abantu none so ubuyobozi bwose si bushirwaho n'Imana banza wumve noneho rero banza ubinyemere banza urubizi uri mushiki wanjye ubwo tuvugana ubu ngubu none ndabyemera uri mushiki wanjye ariko ubuyobozi bushirwaho n'Imana kubera iki murenga kumabwiriza y'iki urabizi urabizi uzinyo fasta magambo yange tugende amagambo yake tugende mujye mahuruka tugende mvuga ngubwire mwese mahuruka nawe amagambo mahuruka tugende ntabwo mudukura hangaho mana nawe iri kumwe nawe uzi ko imana igukunda imana si imana iragukunda urabizi neza haleluya amen imana iragukunda amen imana iragukunda wowe imana iragukunda imana iri mu handa rwawe imana iragukunda imana iragukunda haleluya guhinduka amanwana nije imana irahindura irarikora deliverance umunsi ku bundi nawe iraguha support ukinjira mu ijambo ryayo haleluya haleluya ugango he haleluya mbabare narengere pastor nuko imana ndagukunda pastor nuko imana igiye gukora imana ibitangaza amen nuko imana igiye gukora amateka nuko imana igiye gukora imana ibitangaza ahantu mu buzima utari kumenya ko bwakora haleluya haleluya mawe dusengere umuntu ndukora mu gitabo cy'urupfu ndukora mu gitabo cy'urupfu ndika mu gitabo cy'ubugingo ndika mu gitabo cy'ubugingo mana ndatura amaraso yose mwana wawe twamaganye byose kamara yagiye imbere yawe Elisa yagiye gusenga abantu nabasije zamukose amen ariko umugaragu we Gehazi akimara kubibona aravuga ngo amen data dutabare haleluya Elisa aramubwiye ngo ngo nare ingabo zibagose nayo umuntu wamugota aratabarwa amaso ya Yesu kuri uyu mwana amaso ya Yesu kuri uyu mwana turasenga mu izina rya Yesu birukana mu mwana nibasoke soka dayimoni dayimoni icyaha soka dayimoni dayimoni ushinzwe isoka soka dayimoni ukubesha soka dayimoni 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 soka izina rya Yesu haleluya yakire ubutabazi yakire kumurizwa nawe mwami urakoze Yesu amen urakoze pastor ubaye mwe muri pastor kose nakuri n'igihe n'umuntu n'umuntu n'ashaka kumurwa amen haleluya haleluya Kristo mwiza imana koyumva amasengesho imana imana ishimwe cyane kavurema ijura bera bazamuri Haleluya. Haleluya. Imana irakora ibishya hano hano. Ibitangaza. Ahitwa kugitangaza rero. Ahitwa kugitangaza. Haleluya. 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 Giye kumutunga ibiganza. Uyu muntu wese namwatuye ijambo ryiza. Mana turagushimira. Uyu nawe arahindutse? Nahinduke mu izina rya Yesu. Ole po kide la tere po. Ole le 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 kule bone ere ta kula. Ule ta kule bone sa kule dane. Zina rya Yesu. Oh eh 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 le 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 le. Zina rya Yesu. Iki kimana igukunda. Amen amen. Imana iramukunda. Amen. Imana iramukunda. Amen. Imana iramukunda. Amen. Uzi ko Imana ivuze ngo nihaguma mu ijambo ryayo izamuha umugisha. Amen. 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 Uremera guhinduka? Uremera kuzabatizwa? Nukuru uzabatizwa. Imana igiye gukora imirimo n'ibitangaza. Uzi iyo kuzaha n'uzakora n'ubukuru warubize. Amen. Bo igiye kuzakora ubukuru. Haleluya. Haleluya. Amen. Reka twice nabo bakijijwe. Tushyo uyibona cyane. Mama w'abana beza cyane rwose guriya. Naze aragiye kinatubwira hanije.
Não na isso, meu irmão, até a boca, não é nem chara. Aleluia, aleluia. Tu como irmã, não mais me. Amém, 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 amém. Aleluia. Amém. Amém. Aleluia, aleluia. Amém, amém. Não curi mal a minha vida. Mubyahishuwe ibice 21 umurongo wa 12 haravuga ngo ndaza vuba nzanye ngororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiye. Oh haleluya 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 omega itangiriro ni iherezo hanze hanze ari mwana baroze n'abasambanye n'umuntu wese ukunda kubeshya. Haleluya wi makumva papa yumva amasengesho. Amen amen ntabwo twazanywe n'ubusa hanga. Amen amen kandi ijambo ry'Imana rirambwira ngo panda kumba papa amen umure ntabwo tuzabuka. Oh haleluya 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 amen. No kuri ndashimira Imana cyane ntabwo navuga byinshi ku Mana ibyo yankoreye ni byinshi n'ibyo ikoze akakanya ni byinshi kandi hari nibindi byiza ikiganya kudukorera. Amen amen haleluya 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 uriyo bandi ba Imana duhaye bakijwe uyu munsi katwakiri uyu musore. Agiye cyatubwira kuna tubonye murakoze kuba mu mwanya ndabashimiye cyane. Amen rwose nabakunze pe kuko dufite gahunda yo kubajyana muri kasho tukabafunga kuko twe dufite amakuru yuko muza gukorera ibi bihano byose twe tuzi ko muza mugasambana mugakora ibiki ako dusanze ari ijambo ry'Imana naye maze mfite ibyaha byinshi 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 ariko nanjye ndumva umutima wanjye nakeye ndumva natungana. Haleluya kandi ifuza kuzagumana namwe nimba byashoboka kandi ndabizeza umutekano ko nta muntu uzongera kubakora. Urakoze cyane duheze Imana icyo murakoze murakoze. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kano kanya rero nakanya keza tugiye gusoza. Ariko reka mabwire ka kano nabashoreje. Mbere yuko soze ka ngavuge. Ndumva rwose kwihangana kunaniye ndumva Imana ibimanuyemo kano kanya. Wa mugabe wagiye guhiga urumva? Ka kano nakina ukarekura. Kayeze ejo arakabona nkaraheje mu metri ebyiri. Eh, aho ngira akarebona gafite zahabu. Aragahamaga wakayinira mbarukagaruka hano. Aita kabwira ngo kirazira kure kuri cyo wafashe mu buzima bwawe nuzare kure Yesu wa mbere. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ya tugiye gusoza rero. Mpaguke dusigiye gusenga Imana kugira ngo dusoze igihunda y'uno munsi ariko babwira ngo buri muntu wese azara ariko mugenze byo tushyeho ko bana b'Imana turi beshi. Amena. Amen. Haleluya. Amen. Tugiye gusenga Imana turi abantu babiri. Amena. Amen. Undi muntu byingoma nuri mama naze hano nabonye afite umwuka w'Imana. Imana cyane kugira ngo ishe gukora imana ibitangaza. Hagara hariya mama. Senge cyane. Sibya n'igihugu cyacu. Amena. Ikindi nanibagiwe hari mushiki wacu tutabonye. Kwa muhamagaye kuri fone telefone twumva ni kopoze tuzi icyo yabaye ariko najya dusenga Imana n'ahantu ari imweza amahika agomeze kumurinda gutsongera kumubona tuzashima Imana. Amena. Amen. Murakoze cyane reka dutangiye gusenga. Mana urera urakiranuka uri umukozi w'umuhanga uri Imana idahinduka uri umukozi mu bakozi urinda ijambo ryawe kandi none urebwiye kugira ngo ribashe gusohora aho tubwiye byinshi Imana uvuganye natwe byinshi turagushimiye n'ukuri n'ubihimbarizwa. Mana nyiringa turaguhamagaye kugira ngo ukore inima n'ibitangaza hagati muri twe ngo tuzagaruka tuzagaruka tugushima. Dusengeye igihugu cyacu, dusengeye itorero, dusengeye mwami abaguye bagasubira inyuma mwami iki gihe cy'iminsi mibi ya corona. Abo bose basinywa tubagaruje ukuboko kwawe mwami. Nyemera data ubagarure wongere babyutse kandi n'abagiye mu byaba kagwa burundu data ubababarire. Turakwinginze Mana barengere, turakwinginze kuri imana ibitangaza, turakwinginze igaragaze Mana, turakwinginze n'ukuri n'ukuri urakoze. Kirukanye imbaraga zose abadayimoni mu izina rya Yesu. Abadayimoni barwanya ubwoko bwawe, abadayimoni bakubita abantu bakagwa burundu, aba turabirukana mu izina rya Yesu. Nibabyuke babyukane uburanga bwiza n'ishusho y'umwami wacu Yesu Kristo. Tubisabye kwizeza izina rya wagira Yesu Kristo. Amen. Turacyasenga gutandukana. Mana nziza, Mana ikwiyahira aho mu ijuru, twongeye kugushima no kuguhimbaza. Waturinze kuva igitondo cy'umuseshe kugeza uburyo n'ishimwe ryawe, nyakubahwa n'amahanga yose. Ni ukuri waturinze, waturindiye mu mayira, warinze benshi cyane
hari benshi batambutse ariko twebwe turacyahumye ku mwuka w'abazima iryo ni ishimwe ryawe n'ukuri dusengeye gutandukana n'ukuri tuzagaruke hano amahoro tugushima kandi tuguhimbaza nta gikuba cyacitsemo ntabwo twakubwira byinshi nka gutegeka ahubwo bidukwiye urabizi kandi biduhera ubuntu n'izina rya urakoze Bye.